Bruce Melody yatangiye abaganiriza ibiganiro birebana na inspiration kubaha inspiration mu bice bitandukanye aho yabasobanuriye ko nta mpamvu yo gucika intege nubwo bari muri bootcamp ariko ikamba ni ryo umuntu umwe wenda nabandi babiri bazamukurikira so ako Bruce Melody byo no mu comedy ni umubonye uraseka nange ku munsi w'isabukuru ye namuhaye impano kubera ko namuhaye zina namuhaye fata ku mavuta bese twebwe turi abantu bahora kuri red carpet ntabwo ndi nka baroki bambara neza ruko habayeho event runaka nabwo bagiye kandi nagarisawa none se zabatera umwaka koko zabimamvu bamugarukaho urabyibuka yaramaze iminsi postinga nkusirinda ari kuzenguruka ku YouTube channel yose avuga uburyo nkusirinda ari umugore we ari sheriwe ariko mu biganiro nkusirinda ari yakoze mbere yuko yerekeza muri bootcamp yari yahakanye umubano we n'uwo mutipe avuga ko ari inshuti ye isanzwe abantu bakabati rero ura mutipe ashobora kuba nyine yaramukasi abandi nabo bakabati bira bizamini by'ubuzima byamukozeho kubera ko yaramakuru avuga ko uwitwa nkusirinda kuva mu bwana rwe yarwaraga indwara yarwaraga Hello bakunzi ba 3D ndabasuje kandi mbahaye ikaze cyane nanone niba ari ubwa mbere dusuye nyawe nikakora subscribe kugira ngo dutwike n'uwundi twimanukire n'uwundi dore nta myaka ijana hanyuma rero nge wendi Adeli bahaye ikaze uri hose ndagusuje cyane ngo haye ikaze hano kuri 3D nkuko bisanzwe uyu munsi twagarukanye n'umusesenguzi umusesenguzi OG akaba agiye kutwinjiza muri Miss Rwanda murabizi neza yuko twatangira nyamajonjura tukamanuka hariya mu burengerazuba mu majaruguru tukigendera hariya mu burasirazuba ndetse no mu mujyi wa Kigali nara zose twarazengurutse tureba amajonjura uko byagenze abakobwa bahagaga amahirwe hanyuma ariko twaje no kujya muri pre-selection aho hari abakobwa bagera kuri 70 kari akazi katoroshye kakozwe n'akanama nkemuramaka hanyuma rero mu bakobwa 70 havuyemo abakobwa 20 berekeza muri bootcamp tugiye kurebera amwe rero nyuma yuko abakobwa 20 naho berekeje muri bootcamp hakurikiyeho iki abakobwa basinzwe bo byagenze gute ntagakuru kabo cyane ko harimo abakobwa benshi bagendaga bahaga amahirwe murabyuka yuko ari abakobwa twavugaga ati ibye byose uyu nguyu yitabiriye amarushanwa menshi cyangwa se hari ukuntu yavuzwe cyane byumvikana yuko ashobora kuba afite amahirwe yo kuba yapassinga ariko nyamara byaje gutungura na kubera yuko twabonye abakobwa 20 gusa ariyo bajya muri bootcamp birumvikana yuko abakobwa 70 se ntago bagomba kujyayo hanyuma rero turaze kurebera hamwe none se abakobwa bahabgaga amahirwe nyuma yuko batsinzwe byagenze gutebo hanyuma bagiye mu mwiherero bo bimeze bite cyane yuko hasigaye iminsi barirwa ku ntoki hanyuma tukinjira muri finale none ubundi tukamenya nyampinga w'u Rwanda wa 2022 ubwo ngo rero ngo haye ikaze ndi kumwe n'umusesenguzi reka dutangire ikiganiro cyacu nkwibutanya abonika kora subscribe comment nyinshi cyane kandi dushimira by'umwihariko abantu bose dukomeza kubana mu biganiro cyacu bya buri munsi ndabashimiye cyane kandi mbahaye ikaze nanone umusesenguzi bimeze bite bimeze neza cyane ndashimira abantu bakomeje kutwereka urukundo abantu tubana mu biganiro bya buri munsi by'umwihariko abantu twatangiranye ubwo twazengurukaga intara zose enye n'umujyi wa Kigali bigize u Rwanda dushakisha abakobwa bazinjira muri Miss Rwanda bari abakobwa 70 urabyibuka pre-selection nayo twayinjiyemo ubwo noneho 50 batahaga 20 bakerekeza muri bootcamp niho twaherukiraga akuri ubu ngubu mbere yuko twerekeza kuri finale twifuje nanone kubanza gutera ijisho muri bootcamp uko bimeze tukarebera hamwe umwiherero ukuri kugenda n'ibikorwa bakoze noneho ejo bundi tuzabe tuzi neza uwo tuzatora cyangwa se noneho tunamenye ishusho muri rusange yuko finale zabihagaze niko bimeze no kuvuga ngo kubera yuko twari twasoreje kuri pre-selection noneho reka dutangirire kuri pre-selection n'ubundi turebe abakobwa bari 70 urabyibuka hari ya muri expo ground Gikondo hanyuma twabonye abakobwa 20 berekeza muri bootcamp nyamara abandi 50 bavuyemo ntago babashije gukomeza umuntu akibaza harimo abakobwa benshi twe twagiye duha amahirwe na gurugero nk'umukobwa witwa Nshuti Vanessa we yabaye igisonga cy'ambere cya Miss Brightness Ruhengeri umukobwa yavuye mu majyaruguru hanyuma hari nabandi benshi hari uwitwa Stella Matutina Murekatete nawe twamuvuzeho hanyuma umuntu akibaza abakobwa nyuma yuko bavuye muri Miss Rwanda cyangwa se batagize chance zo gukomeza bimeze bite ntagakuru kabo biratangaje cyane ibyo bahisemo gukora ariko nanone birashimishije cyane
kubera ko amakuru ngufitiye kuri bano bakobwa nuko bafashe umwanzuro wo kwihuriza hamwe nyuma yuko bavuye muri preselection batagize amahirwe yo kwerekeza muri bootcamp bagize igitekerezo sinavuga ngo cyazanwe na kanaka gusa igitekerezo cyo cyabayeho cyo kwibumbira hamwe bagakora umuryango bahuriyemo hanyuma uwo muryango kazajya ubafasha mu birebana no kwiteza imbere igitangaje bahisemo gukora protocol wow protocol nubundi tubonamo abakobwa kabisa bameze neza cyane ubona bakeye barimo gusavinga abantu barimo kuwerumva nyine bari gukora akazi ka protocol hanyuma none igitekerezo kimeze gute se bazajya babikora mu buryo buryo cyane ko bagiye bava mu ntara zigiye zitandukanye Ashimwe avuga ko iki gitekerezo ashimwe numwe mu bayoboye uru rugaga bashinze avuga ko iki gitekerezo bakigira cyari igitekerezo cyo kwibumbira hamwe cyane ko bose urebye bari barangije amashuri yisumbuye urumva badafite ubushobozi bwo gukomeza kaminuza bamwe muri bona bashomeri reka ariko mbivuga hanyuma rero baravuga ngo reka turusheho noneho kureba ikintu cyaduteza imbere ari bwo bavuze ngo dukore protocol kubera ko gukora protocol biguhuza n'abantu benshi bitewe n'ama event y'ubwoko bwa event wagiyemo kandi burana none protocol igendana na fashion and modeling sinzi niba uje ubona abana bagaragara muri protocol ubona kare abana b'indobanure kabisa hanyuma rero bakaba barahisemo gukora protocol bahitamo gukora protocol hanyuma bazihuza gute bazabikora mu buhe buryo kubera yuko harimo bavuye musanze nka musanze twabonye ko namukobwa numwe bashije kuba yagira muri bootcamp harimo abakobwa bavuye hariya mu burengerazuba bavuye burasirazuba mu majyepfo hari nabo mu mujyi wa Kigali protocol barayikora gute bimeze gute ntabwo ninjira muri detail neza cyane iyo association yabo kubera ko urumva ntago ndo umuvugizi wa association yabo gusa wenda kandi kano kigenze kubwira deri nuko bahisemo gukora protocole kubera ko nakazi kadasaba igishoro nibwo bakirangiza kwiga nibwo bakirangiza secondaire bamwe muri bo nabashomeri abandi bageze amahirwe yo gukomeza university bivuga ngo nta mafaranga bafite so byari rero gutangaza bahisemo gukora business isaba igishoro kandi ntacyo bafite so nk'abantu rero bazi ubwenge bahisemo gushaka umwuga bakora utabasaba igishoro kikababo gusa Niyo mpamvu bahisemo gukora protocol ubwo ngubwo rero abantu batanga akazi bamenye ko hari abamisi 50 bahagaze hariya bakora protocol baze bose bahagaze mu bukwe bwawe Wow ni ikintu cyiza cyane ikintu cyiza cyane kabisa kuba baragize igitekerezo cyo kwihuriza hamwe hanyuma noneho reka twikomereze n'abakobwa 20 baberekeje muri bootcamp urabizi ko ubushize nyine twasize turi kuvuga ngo abakobwa 20 noneho berekeje muri bootcamp bamaze kuhagera noneho dutangire ku munsi wa mbere wa bootcamp umunsi wa mbere wa bootcamp watangiwe na press conference Yari press conference ngira ngo no mu kiganiro gishize twagarutseho kuri ako kantu gatoya urabyibuka twagarutse kuri ya makanzu bari babambitse twahise papa rankunda berekeza harara Paris Nyamata ariko ari amakanzu urumva rero umunsi wa mbere waranzwe cyangwa wenda tuvuga iminsi ya mbere kujya muri la Paris Nyamata guhabwa ibyumba kubabwira ko bagomba kujya noneho bararana kubera ko kuri ubu ngubu bararana babiri baba mu cyumba urumva ikindi nanone mu cyumweru cya mbere habayemo gukora amatsinda bafite amatsinda atanu urumva yaragizwe n'abantu bane ariko kane gukwa gatanu ubwo biraba kangahe ni 20 ariko wibuke ko havuye mu umwe ubu hari itsinda ryiharwe hari itsinda rifite igiharwe kano kanya tuvugana ubwo nabyo turaza kubigeraho reka turebe ahubwo ibikorwa noneho by'igihe bari gukorera muri bootcamp bari gukora ibihe bikorwa ese noneho hakurikiye iki nyine nyuma yuko bamaze bagezeyo bahawe amakanzu bahawe amabwiriza yuko bazitwara muri bootcamp noneho ibikorwa byo bigiye bitandukanye niwibagirwe nanone ko mbere yo kwinjira mu bikorwa bitandukanye babanza kumenya uko ubuzima bwawe buhagaze biraza guhura nanone na wa mukobwa wasezeye ko lumaze zivuga ko hari aho bihurira n'ubuzima bwe kandi urabizi imbere yuko umwiherero utangira abanza gupima uko ubuzima bwawe buhagaze ariko wenda nkomereje ku kibazo cya warumbajije iyi rugendo rwa mbere bakoze cyangwa se igikorwa cya mbere bakoze kigaturenzinga bya hatari no gusura ibice bitandukanye by'umujyi wa Kigali ibice bitandukanye by'umujyi wa Kigali bahereye Nyabugogo impamvu wenda wakwibaza impamvu bagiye Nyabugogo ntago bari bagiye gutega ngo berekeze mu ntara bari bagiye gusura umwe mu bafatanyabikorwa wabo witwa Volcano
Okay. Mukumara gusura umufatanyabikorwa wabo nanone baboneye umwanya wo gusura aho bari bari gukingirira COVID-19 cyangwa se ahakorerwa ibikorwa byo gukingira COVID-19 hara muri gare ya Nyabugogo. Aho ngaho rero bagize amahirwe yo kuharira amafoto menshi cyane abantu bababonye icyo gihe babifotorejeho yari show. Hari hahiye byatari. Ubwo bahise bazamuka bakomereza ku gisozi ku rwibutso rwa Genocide rwa Kigali ni Genocide yakorewe abatutsi mu 1994 aho basobanuriwe amateka hanyuma baza kuva ku rwibutso berekeza nanone ku rwibutso rw'amateka yo kubohora igihugu. Aho ngaho rero naho babashije gusobanurirwa byinshi yaba uburyo Genocide yakorewe abatutsi mu 1994 yahagaritswe ndetse n'urugamba rwo kuyihagarika no kubohora igihugu. Hanyuma rero urugendo rwabo rwasorejwe muri chapati n'ibishyimbo na brochette za des byagenze bite none husaza kugira winjire muri chapati kuva rero harakimihurura kuneko nshinga mategeko bahise berekeza noneho inyamirambo by'umwihariko mu biryogo ahazwe nka car free zone hariya kuri wa muhanda mushyashya usizemo n'amarangi cyane aho ngaho rero bahageze barwaniye chapati ibishyimbo birabura makarirabura bwa brochette bwo bwashize bahamaze iminota mike bayita tever hanyuma babirwaniye gute se byabaye biki sinumva ikintu banwa tever ubundi ngo zinkwebwa n'abagabo kugira ngo babashe gutera akabariro neza hanyuma noneho hariya mu biryo guho byagenze bite naho bahuye n'abantu byagenze bite bahuriye n'abantu benshi no kuvanga urwo rugendo rwabo rwasorejwe nyine mu biryo ngo nkuko nabikubwiraga muri car free zone urumva bari bagize umunsi muremure batangiriye Nyabugogo baza gukomeza ku rwibutso ku gisozi baza kujya ku ngoro y'amateka hariya mu nteko nshinga amategeko urumva noneho urumva umunsi wari wabaye muremure aribwo none hago bari guhita batahana none batabaguriye akantu so sinibaza niba bije ya Miss Rwanda rero yarasanze bagomba kugurirwa gacapati kase nka oya nako capati yabaye ijana ni VIP capati hagari ijana ubwo ni 200 200 na tevel hari kindi cyayo cyo mu biryogo kitwa ariko gaspa bya byo mu biryogo byo hari na te rouge so ama tevel barayanywe ku rwego rwo hejuru barya ziriya brochette zao zira brochette zao nazo zifite amateka kuri street sinzi ni bujya wumva ibyazo oh yes abantu betu bajya bavuga ngo nudupusi abandi ngo nutubwa abandi ngo sinzi biki ariko nyama ni nyama nyama ni nyama kabisa urwo rugendo mu byukuri rwarabashimishije uko bigaragara kubera ko wabonaga ku maso yabo rwose hari ibyishimo ubwo bari bageze nyine hara muri car free zone wabonaga ubwo barya gacapati ibishyimbo icyayi brochette byari meze neza ndetse n'abafana babo cyangwa se n'abakunzi babo baboneyeho umwanya wo kwifotozanya nabo nabo ubwabo wabonaga bafite ikintu batangiye kwiyumvanamo babiri batatu hari ukuntu bishyira ku ruhande bakigira live kuri Instagram cyangwa se bagafata n'amaselfi hari abantu nabonye barimo kurekama bavuga ati se kubera iki mwazanye banyampinga mu biryo go ntimutumenyeshe ngo tube tuhabaye hanyuma twishimane na banyampinga cyane kuri abizi ko hari abakobwa n'ubundi bamaze kuba ibyamamare kubera ukuntu bakunzwe cyane na benshi gusa nanone nkeka ko iyo baza gutanga itangazo ko abamisi bazajya hari byari kuba kajagara byari kuba kavuga byari surprise ku muntu wibera hariya mu biryo go umuntu nka Gaspar cyangwa nka Okimuntu bajya baha guruka kuri TV ngo zivura imugongo bakora neza so ku muntu udahaguruka hariya rero byari umugisha kuri we kugira ngo abone bira byuki byose icyarimwe ahubwo noneho wakwibaza impamvu ubuyobozi bwa Miss Rwanda bwahisemo ko basura urwibutso rwa Genocide hanyuma bagasura no ku nteko nshinga amategeko basobanurirwa n'amateka yo guhagarika Genocide yakorewe abatutsi mu 1994 ndetse no kubohora igihugu ubuyobozi rero bwa Miss Rwanda buvuga ko impamvu ahanini bagize icyo gitekerezo nuko aba bakobwa bose bari muri Bootcamp bavutse nyuma ya Genocide yakorewe abatutsi mu 1994 no kuvuga ngo bose ni batoya baracyari mu myaka mitoya bose kabisa n'abanyuma ya 1994 hanyuma nayo nyuma yo gusura uduce dutandukanye tw'umujyi wa Kigali hakurikiye hiki
Icyo gihe nanone ntiwibagirwe ko amatora arakomeje. Urabyibuka ko mu cyiciro cya mbere cy'amatora muri preselection abakobwa babiri aribo babonye itikiri direct guhita binjira mu bakobwa 20 abo ngabo ni Ruzinda na Keria w'imyaka 19 y'amavuko uhagarariye umujyi wa Kigali ndetse na Muheto Divine nawe w'imyaka 19 y'amavuko uhagarariye intara y'Iburengerazuba. Abakobwa babiri kabisa batambutse kuri stage bari mu bambere. Abo bakobwa rero nubundi biratangaje cyane kuko nubundi nibo bakiyoboye amatsi amatora. Nubundi wa mbere aracyari Ruzindana, wa kabiri aracyari Muhe. Baracyahatanye. Hano kuri inshuro noneho ntabwo babiri aribo bazahabwa amahirwe yo kugenda direct ahubwo n'umuntu umwe uzaba watowe kurusha abandi ku matora muri bano bakobwa bari muri Bootcamp kandi 19 bakagombye kuba 21 yavuyemo turaza kubigarukaho. Uwo mukobwa umwe uzaba wahiza abandi amajwi menshi mu matora azahita ahabwa itike yo kujya mu bakobwa 10 ba nyuma ubwo tuzaba turi finale. Kubera ko finale kuno yubakitse ibyayo birakorwa harimo bira bintu byo kudefira, kwerekana imideri, kuvuga imishinga yawe, kubazwa ibibazo ariko bari ya 19 icyenda bagomba guhita bajya ku ruhande. Hagasigaramo abantu 10. Muri abo bantu 10 rero uzaba yaragize amajwi menshi mu matora we ari direct iyo umva yaba yavuze iki yaba yabyishe mu bisubizo yaba yadefiye na uko yaraburiza kose mu babo bakobwa 10 bazasigara kuri stage we agomba guhita ahabwa itike imujyanamo. Muri abo bakobwa 10 rero nibwo noneho nabwo havamo 5 stage gasigaraho 5 right. Hanyuma noneho amatora aratangiye ubu ngubu kugeza ubu ngubu Keria Ruzindana ni uhagarariye urutonde. Hanyuma none umuntu yakibaza nyuma yuko amatora yogiye gutangira ku cyumweru ya kabiri abakobwa bari hariya muri Bootcamp bakurikije hiki ibindi bikorwa bigiye bitandukanye bari gukorera hari inyamata hakurikiyeho ikizamini cyo kwandika kumbe bakora n'ibizame mu mwiherero mu byukuri hari abantu bumva nyine ngo bagiye muri Bootcamp bagiye mu mwiherero ariko akabazi ko ari feelings bagiye mu mwiherero ari ukuryoshya tu niyo mpamvu iyi episode twayizanye kugira ngo tusobanure n'abantu Bootcamp tuzagere finali bazi igikorwa cyose uko cyagenze dukomeza tunabashimira kubana natwe kutwereka urukundo. Hanyuma rero ikizamini cyanditse bababajije ikibazo kimwe uko ari abakobwa bose bari muri Bootcamp babajijwe ikibazo kimwe. Ikibazo kimwe rero nta kindi ni ikibazo kivuga ngo ubona irushanwa rya Miss Rwanda rifitiye igihugu gifitiye akahe kamara igihugu yaba imbere mu gihugu no hanze yarwo. None se kumbe cyari ikibazo kimwe ngiye mu mafoto nabonye nabonaga bari bafite impapuro nyinshi numvaga barakoze ikizami koko cy'ibibazo nka 20 ikibazo kimwe bakaguha impapuro zo gusubiriza ijana. Icyo kizamini cyanditse ni ikizamini cyayobowe n'umuntu witwa Teddy Kaberuka. Uyu Teddy Kaberuka akaba ari impuguke ndetse akaba n'umusesenguzi mu birebana n'ubukungu. Abasesenguzi ariko ngo bazwiho kwambara neza. Bya hatari. Ewa. Ntagushobora kuba umusesenguzi utaraminuje icyo ni cya mbere. Ntagushobora kuba umusesenguzi udafite experience y'ibyo ukora. Nta nubwo ushobora kuba umusesenguzi utari smart. Bari smart kabisa bakurebereho. Abasesenguzi rero ni benshi, abantu benshi bamaze kumenyera ko fata ku mavuta ariwe musesenguzi umwe rukumbo kubitira ikinyoma ku mbuga ikubuye ariko aho ngaho ni mu myidagaduro ni muri showbiz. Kubera ko mu zindi field hari abandi basesenguzi nk'uyu nguyu Teddy Kaberuka ni impuguke akaba n'umusesenguzi mu by'ubukungu. Hanyuma rero akaba ariwe wari uyoboye icyo kizamini cyanditse. Hanyuma noneho usibye ikizamini cyanditse abakobwa nta bindi bizami bakoze cyangwa bimeze biteho? Mbere yuko tujya ku bindi bizami ahubwo wakwibaza impamvu babaha ikizamini cyanditse noneho kandi bose bakababaza ikibazo kimwe. Yes, umuntu yakwibaza ukuntu abakobwa bose bakora ikibazo kimwe numvaga ikizamini cyaba ari nk'ibibazo nka 20 tayari bakubitaho ngaho ubundi bakabikora. Teddy Kaberuka rero reka nkomeze mugumeho kaba impuguke n'umusesenguzi mu by'ubukungu yasubize ko gukoresha isuzuma ryanditse ba nyaminga no gusuzuma ubumenyi bw'abakobwa mu kwandika no kugaragaza ibitekerezo byabo mu nyandiko. Ni ukuvuga ngo uwandika nabi nawe tayari afite ibibazo. Urumva nta minsi ugira umukono mu bubaho. Wallahi. Nta minsi utazi ukwandika. Gukora introduction, gakora development, warangiza ugafata conclusion, ibyo byose ni amategeko y'imyandikire.
Ibyo byose rero akaba ari byo baba bari gusuzuma. Reka tugaruke wenda nko kuwitwa Ruzinda na Kelia, impamvu misemo kumugarukaho nuko ari uyoboye bano bakobwa n'ubundi mu birebana n'amajwi mu matora. Nawe ubwo iki kizamini cyabaga Ruzinda nagize ati iki kizamini nticyari igikomeye cyane ariko nanone nticyari cyoroshye. Urumva Keri ariko nanone azwiho kuba yarujuje ikizamini cya leta muri senior 6. Ni nayo mpamvu mugarutseho kubera ko kukano nari nzi ko utakibukuta nakazi baguha icupunwe. Uyu mukobwa yujuje ikizamini cya leta aragipfuka mwarimu aburaha kuraho ikaramu. Wibuka ko ikizamini cya leta ntago gikosorwa n'umwarimu. Abarimu bose bagikosoye babuze ahantu namwe bakuri nota ry'ikaramu. Uyu mwana w'umukobwa yujuje ikizamini cya leta, wakwibaza rero impapuro yashishimuye ubwo yabazwaga kino kintu. Nago byari byoroshye. Wakwibaza none impapuro yashishimuye. Gusa ikindi kintu nakubwira Deri nuko ntabwo nkuko bari wabimbajije wenda nkabanza kugusobanurira biriya, ntabwo iki ngiki ari cyo kizami cyonyine bakoze, kubera ko nyuma iyo gukora ikizami cyanditse noneho banakoze ikizamini cyo kuvuga. Ikizamini cyo kuvuga noneho cyo cyakozwe mu buhe buryo. Angaha rero ho birakomeye. Ni kimwe mu bikorwa bitandukanye biranga umwiherero bigatanga amanota meza ku muntu umwe ugomba kwerekeza mu bakobwa icumi ba nyuma ubwo tuzaba turi finali. Ni ukuvuga ngo ibi bizami bari gukoraho n'ubundi bizabahesha amanota mu gihe bazaba bageze kuri finale. Ibi bizamini twabonye ko akakana abantu bakumve neza, twabonye ko mu matora muri bootcamp umuntu uzaba uwa mbere mu matora azahita ahabwa itike y'abakobwa icumi ba mbere top 10. So n'umuntu nanone witwaye neza kurenza abandi mu bizami byose byo muri bootcamp nawe ahita ahabwa itike yo kujya muri top 10 cyangwa se mu bakobwa icumi ba mbere. Byumvikana ko mu byukuri buri mukobwa wese aba yakane cyane yuko aka kantu Miss ni mwiza Megan yakagarutse higiye bari muri press conference abwira abakobwa ati uko muzitwara challenge muzagenda mukora cyangwa ibizami muzagenda mukora bizatuma namwe mubona yuko koko hari umuntu wari ukwiyikamba. Hanyuma ibi bizami noneho byanditse byo byasiribuye cyangwa se abantu bari babihagarariye banabitanze harimo Miss Mutesi Jolly byo kuvuga harimo Munyaneza James ni umunyamakuru, hakazamo n'uyu nguyu uwitwa Shafi Rizinde. Uko ari batatu nibo bari bahagarariye kino gikorwa. Buri mukobwa yahawe umwanya urambuye wo gusubiza ibibazo bitandukanye byari byateguwe ndetse no kugaragaza ibitekerezo bye ku ngingo zitandukanye. Ni ukuvuga ngo none iki kizami cyo cyakozwe hari n'akanama nkemuramaga. Hanyuma twabonye ko impamvu abakobwa bahabwa ikizamini cyo kwandika kandi bose bakabazwa ikibazo kimwe ari ukugira ngo barebe ubushobozi bafite bwo kugaragaza ibitekerezo byabo biciye mu nyandiko. Rero wakwibaza noneho n'impamvu babaha ikizamini cyo kuvuga. All right. Ikizamini cyo kumunwa ni isuzuma rigamije kureba ubumenyi n'ubuhanga bw'abari mu rushanwa mu buryo bw'ibibazo n'ibisubizo kandi utanze mu buryo bwihuse. Ubumenyi n'ubuhanga ariko bikozwe mu buryo bwihuse. Uri muri interview, uri miss, mutse muzahura n'umufisese ngo uzifata ku mavuta zagukubita ikibazo icyo kikurenga. Nka Nyampinga rero ugomba kuba ufite ubushobozi bwo guhita usubiza buri kibazo cyose ubajijwe kandi ukagisubiza mu buryo bunyuze ukikubajije. Hanyuma bitwaye gute noneho mu kizamini cyo kuvuga? Mu kizamini cyo kuvuga ntago navuga ko amanota yatanzwe, kubera ko bino bizamini byose ntabwo amanota ahita atangirwa icyarimwe. Igikorwa bizamini birakorwa bigakorwa hanyuma aba bantu bose bakoresheje ibi bizamini ndetse n'ubuyobozi bwa Miss Rwanda bubwabo nibo bicara bagatanga amanota bakagena uwabaye uwa mbere ari nawe ugomba guhabwa itike muri top 10 y'abakobwa ba finale. Ariko nanone ikindi kintu gikomeye nuko ibi byose bikorerwa mu mwiherero, nta muntu uturutse hanze ubyivangamo. Ibyo bubwabo bicaye bakemeza biba ari ibyo.
Hanyuma noneho umuntu yakwibaza ngo abakobwa ko numva bahora mu bizami nta kantu ko kuryoshya bakora cyane ko nko mu biganiro binyura kuri kesi tu nabonye abakobwa bavuga ati twe twaje muri bootcamp tuzi ko ari ukwirwa twiryamiye wenda tukanyuzamo tukaryoshya tukanatembera abakobwa bahora mu bizami gusa nta kantu ko kuryoshya bakora hariya nabyita nk'itorero nubundi stil abyibuka abantu bajya mu torero cyangwa kera abantu bakuru twebwe tukijya mu ngando abantu bagendaga bumva ko bagiye mu butembere muri picnic ariko icyo nakubwira hariya muri bootcamp ni kwishura ubundi mu muco nyarwanda abasore bajya mu itorero aho bajya kwigishwa uburere ndangagaciro ndetse na kirazira by'umuco nyarwanda ariko none abakobwa kera abo bajyaga mu cyo bita urubohero mu rubohero naho bigishwa indangagaciro na kirazira by'umuco nyarwanda no gukunda igihugu ariko nanone bakiga ibirebana no gutunga urugo no kubana neza mu muryango nk'umugore umugore abizi niwe iterambere ry'umuryango none ba nyampinga bari kubigisha gufata neza abagabo tayari oya byinsi gibirungo ibirungo cyangwa makeup eh gukora makeup iri ni rimwe mu somo abakobwa baba bategereje iyo bageze muri bootcamp kubera ko iyo binjiye muri bootcamp bahabwa timetable y'ibigiye kubera muri bootcamp so iri somo rero baba baritegereje ku rwego rwo hejuru rirebana no kwisiga ibirungo uyu munsi reka mbwire ko ari umunsi udasanzwe abakobwa bari guhatanira ikamba rya Miss Rwanda kuko wabonaga buri wese afite amasiko menshi ndetse ashaka no kumenya ibanga ryo kwisiga ibirungo no gusa neza kuko birumvikana niba uri Miss ugomba gusa neza Miss ahora kuri kamera Miss ahora mu butumwa Miss ahora mu mafoto Miss ahora muri interview Miss ahera hehe ni nk'abasesenguzi imbega ni nk'abasesenguzi bese twebwe turi abantu bahora kuri red carpet ntabwo ndi nk'abaro kibambara neza ruko habayeho event runaka nabwo bagiye kwatanga n'agarisa wambike umusesenguza hora kuri kamera kuva kuwa mbere kugeza kundi wa mbere hanyuma rero buri somo twagiye tubona umwarimu waryigishije wariyoboye kuri inshuro wakwibaza wari uyoboye noneho isomo ryo kwisiga ibirungo isomo rya makeup ninde wari uyoboye ni ndari kwigisha abakobwa noneho uburyo bazajya bikorera makeup bagasa neza Uyu nguyu yitwa Celine Dor numwe mu ba makeup artist bakomeye hano mu Rwanda Celine Dor yatangiye yigisha cyangwa se yereka abakobwa ubwoko bw'ibirungo biraho ngaho ubwo ndavuga ibirungo by'uruhu ama makeup hanyuma anabasobanurira impamvu umukobwa agomba guhora asa neza Wabonaga ari isomo kabisa aba banyamiga bishimiye cyane ku rugero rwo hejuru Aho yababwiye ati banza woge mu maso mbere y'ibintu umukobwa agiye gukora makeup abanza koga mu maso akabona kwisiga ibirungo iyo umukobwa amaze koga mu maso rero hari ibindi akurikizaho mbere y'ibirungo byo bita ama foundation ni foundation ni fondation ni biki foundation bana fondation naje somo narari kurikiye neza bya atari hanyuma uwitwa Celine Dor yagiriye inama abakobwa guhora bagumya gusa neza kandi guhitamo ibirungo bijyanye n'uruhu rwabo kubera ko buriya ngo buri muntu agira uruhu rutandukanye na mugenzi hano rero wabonaga abakobwa noneho batuje bakurikiye isomo bameze nk'abari kureba filime ya Jesus cyangwa nk'abari kureba ubusesenguzi aka kantu karabashimishije cyane kubera ko mbanza bari bamaze iminsi birukanka kabisa twirukanke cyane iminota yatugiye bakurikijeho iki noneho sasa mu bindi bikorwa bishimishije cyangwa se bitandukanye bagiye bakora mu bikorwa bindi byabere muri bootcamp harimo ibirori byo gusangira no gutambuka kuri red carpet iki ngiki nacyo noneho cyari kirori cyahatari kubera ko noneho iki kirori kiza nyuma yo kumenya kwisiga makeup kandi makeup ziba zihari za free noneho rero umaze kumenya uburyo wisiga makeup kandi noneho muri mu masomo yo kwisiga makeup nyine banakwigisha ibyo ugomba kwambara bitewe na makeup wakoze
Ehe kugira ujyanishe nyine utwike nk'amise. Noneho ubwo rero hahise hakurikiraho show. Noneho kugira ngo barebe ko za makeup bamenye kuzikora, bamenye no guhitamo umwambaro ujyanye na makeup yawe. Kubera ko uyu munsi muri bino birori byo gusangira no gutambuka kuri red carpet, oho ntago byari itegeko kwambara ikintu wagombaga kwambara ni wagombaga kwa kitiyemo. Hari hahiye hanyuma iyo show yagenze gute sa show rero kuntu yari iteguye bari bicaye urumva ni kuri dine bari gusangira ibiryo byiza cyane urumva muri la Paris Nyamata hariya ni muri hotel inyenyeri ishano bakagombye gutekereza uburyo umusesenguzi wa muterekere icyumba cyara ku ruhande urumva akagezese rero hanyuma ubwo bari bicaye noneho rero umukobwa umwe akajya haguruka akadefira akanyura kuri red carpet akanyura kuri red carpet wenyine none abandi bose bakamukomera amashyi aba photographer bari babukereye aba videographer bari babukereye video nziza by the way kuri YouTube channel ya Miss Rwanda nabyo ntago umuntu yabura kubishimira abantu bari gutunganya ama video ya Miss Rwanda babirimo neza cyane urabizi ko ngiye ngumusesenguzi cyo gushima ndagishima cyo kunenga nka kinenga mvuga ikintu mazina yacu hanyuma nanone byari umunsi udasanzwe kubakobwa kubera ko byari umunsi wo kwerekana imbaraga z'amashusho amashusho nyine ukigaragaza uburyo utambuka uburyo useka n'uburyo wifotoza ngira ngo banyampinga nubundi babazobereye mu bintu nk'ibyo ngibyo tekereza rero inzobere 19 zicaye hamwe noneho ziri guhatana kurushanwa iyo nguyu nawe wari umunsi udasanzwe banyampinga nabo barakunze cyane kandi byari ibirori bibereye ijisho kabisa byari mu joro ryo kwa gatanu tariki ya 11 werurwe 2022 nibwo iyo show yabaye buri mukobwa yatambukaga ku itapi itukura yizihiwe abandi bakobwa bakamukomera amashyi ndetse ari nako umukobwa yerekana umwihariko we mu birebana no gufata amashusho cyane cyane amafoto amafoto ariko muri ano mafoto by the way yisho nabonye wakobwa bamwe na bamwe bari biyambariye ibirenge byari byagenze guteho ni bya bindi abakobwa bo mu Rwanda nago mumenyereye high heels please nabo mumenyereye inkweto ndende kubera gusanga abakobwa batangira kwambara high heels iyo barangije secondaire cyangwa barangije na kaminuza bamwe na bamwe muri hari n'abatazambara nka Delice ndamubona yambaye high heels so bara rero wabonye bari bambaye ibirenge high heels zari zabananiye kubera ko bari bicaye muri jardin byari muri jardin so high heels rero iri kuyigendana muri jardin buriya itobora ubutaka yinjiramo so iyo utamenyereye rero technique ubundi umukobwa umenyereye bya high heels ntagakandagiza kariya kanono riragufa akandagiza ahubwo akantu k'imbere ariko nabonye bari banyujijemo baranabyina bakata umuziki birashoka ko kubyina nyine no gukata umuziki uyu muntu utamenyeye high heels amaguru aramurya imitsi iramurya ahita akura amagana gahari niyo mpamvu babonye mu gufata amafoto bamwe bari bazijugunya ariko nanone wasanga ari na technique zo gufata amafoto umugani wa Marina zo mu ngo Marina reka nifatire ifoto ese nyifate magazi cyangwa nyifate nakuyemo high heels cyangwa yes uwo munsi rero wari umunsi udasanzwe mu byukuri hanyuma ariko nanone mu bikorwa biri muri bootcamp nanone aba bakobwa bishimiye ku rugero rwo hejuru kuri iyi nshuro itaiwacu igitangaza aka Bruce Melody yarabasuye umunsi Bruce Melody yasuye abakobwa vibe yari imeze gute noneho biho byari byifashe gute vibe yari nini cyane kubera ko Bruce Melody yatangiye abaganiriza ibiganiro birebana na inspiration kubaha inspiration mu bice bitandukanye aho yabasobanuriye ko nta mpamvu yo gucika intege nubwo bari muri bootcamp ariko ikamba ni ry'umuntu umwe wenda n'abandi babiri bazamukurikira so umuntu rero tuzagira ubushobozi cyangwa amahirwe yo kubona ikamba ntazacika intege ayo ni amagambo ya Bruce Melody yabahaye urugero arabwira ati kimenyimenyi ngewe natwaye gumaguma ku nshuro ya munani kandi ku nshuro ya mbere itangira nari mpari ariko yatangiye ndirimba inyuma kuko naririmbaga muri orchestre yabakingaga abahanzi ubwo ni nka symphony band y'iki gihe kwa kundi bari gucuranga ati rero naje kuva muri iyo bande y'inyuma yaririmbiraga abahanzi nza kubikora nkora indirimbo zanjye kugeza ubwo noneho nanjye ninjiye mu rushanwa nk'umuhanzi ndahatana naje kwitwara ku nshuro ya munani atari ko nayitwaye narabihaza icyo gihe nyitwara ntago nayishakaga oh yes nago yari akiyishaka
hanyuma rero aba bakobwa baboneyeho umwanya wo guhata ibibazo cyawe wacu Bruce Melody birebana no rugendo rw'umuziki we n'ubuzima busanzwe nawe ababaza ibibazo birebana n'ikinyobwa yamamaza ntabwo ndi bukigarukeho kubera ko ntago turi kwamamaza hano aho Bruce Melody yateye urwenya avuga ko afite imyaka 25 n'amezi 70 ariko se ngari kubara n'amezi none wala none ho usibye kuganira gusa no gutera urwenya byaje kurangira gute Bruce Melody urumva mu kubatera urwo rwenya babwira ko afite imyaka 25 n'iminsi 70 ubwo no biteranya amezi 70 leta wumva imyaka iri amezi 70 arimo imyaka ingadere arimo imyaka nk'itanu ubwo no biteranya birahita biba imyaka 30 n'ingahe kuko nyuma yaho gatoya yaze yiziza isabukuru y'imyaka 30 sinzi niba ubyibuka Bruce Melody nyuma yaho gatoya so avuye hano kubasura yaze yiziza isabukuru y'imyaka 30 ubwo ngubwo rero nanjye ku munsi w'isabukuru ye namuhaye impano kubera ko namuhaye izina namuhaye fata ku mavuta oh yes nashingiye kuri andirimba yitwa ngo uhaye izina nawe uhita umuha izina namuhaye izina nabwo ati fata ku mavuta ryitware kuvuye muri teenage none ukageze munsi y'abapapa urutatu rurakomeye umuntu wese ufite urutatu ari kureba ikiganiro umuntu w'umusaza abantu bafite urutatu tubasuhuze hanyuma rero aba bakobwa nabo baboneyeho umwanya wo guhata Bruce Melody bibazo bamuteza amatwi abafatiraho free arabasobanurira ibintu byinshi hanyuma nabo nibwo baboneyeho umwanya wo kumubaza ibibazo utubazo tw'amatsiko bamubajije sasa n'utuye uwitwa Kari Kayumba Talina yambaye nimero 25 yamubajije niba hari indi mano afite uretse kuririmba Bruce Melody ko hanyuma rero Bruce Melody asubiza avuga ngo mu byukuri abantu bamubwira ko afite impano yo gusetsa y'ubukomedi ariko Bruce Melody byo no mu comedy niyo umubonye uraseka ariko noneho we akavuga ko urumva ibyo binatabyiziho abibwirwa n'abantu ahubwo noneho yaboneyeho umwanya wo kubasobanurira indi mpano afite nyuma y'ubuhanzi yababwiye ko Bruce Melody yabwiye abana bakobwa bari muri Bootcamp ko impano afite itari ukuririmba ari ukuyoba impano yo kuyoba ngara yobagurika pe ariko ibibonye Bruce Melody arayobagurika kubera ko aranahuzagurika iyo wari ukunda sohora indirimbo akajya ubona ko arayobagurika kabisa by the way Bruce Melody amaze iminsi muri Kenya yabonye umwanya wo gusura ibitangazamakuru 10 bitandukanye hanyuma narabyemeye ko noneho Bruce Melody asigaye avuga icyongereza mwarimu namwoherereje yaramwigishije ku rudiswari nawe yaremeye ashyira akabuno kwita pariga pe nyuma yo kumuha izina wamuhaye n'umwarimu wakodisha oya nabanje kumuha umwarimu maze kumenya ko icyongereza kimenye izina afata ku mavuta nyuma yaho noneho nibwo nawe yagize confidence akavuga reka njye muri Kenya kwereka afata ku mavuta k'umwarimu yohereje ibintu nabimenye Bruce Melody amaze iminsi muri Kenya icyongereza ariko kidodobiza amananga afite n'indirimbo nziza cyane yakoranye na Harmonize yitwa Total Crazy nayo n'icyongereza gusa nta kinyarwanda arakibagiwe hanyuma rero nyuma yaho barataramye baririmbira indirimbo ze zirimo Katerina n'izindi nyinshi aho umukobwa witwa Salo Amanda yamutunguye akamufasha kuririmba zimwe mu ndirimbo ze cyane cyane uyu Amanda yaririmbye indirimbo yitwa izina kubera ko yari abizi neza ko fata ku mavuta yarangije guha izina Bruce Melody ni ukuvuga ngo fata ku mavuta na hariya muri Bootcamp arazwe ariko se hanyuma reka twirebere ibindi noneho byakurikiyeho reka ubwo tujya mu bindi twerekeze ku mikino kubera ko bakora n'imikino ngororamubiri siporo kugira ngo nyine umubiri utakora siporo ntago watekereza fresh abakobwa by the way muri video maze iminsi mbona kuri YouTube channel ya Miss Rwanda n'ubundi bahora bavuga bagaruka kuri iki kintu cya siporo bavuga ati siporo ziri mu bintu byatugoye kuko ibaze kubyuka saa 11 n'igice ukajya gukora siporo niyo mpamvu nabyo singa ndo uri kugendera muri high heels ngo ntago babyoroshye abe na gato hanyuma rero siporo cyane cyane bakunda gukina basket ndetse uwitwa Mukansanga Salima yarabasuye abahana inspiration cyane cyane kubirebana na woman empowerment hanyuma uyu nguyu Mukansanga Salima akaba ari we mutegarugori wa mbere muri Afrika yose wabashije gusifura mu mikino y'igikombe cy'Afrika cy'abagabo ya nyuma iheruka kuba agasifura hagati mu gihugu
mu kibuga agasifura hagati mu kibuga ari umugore iyo record cyangwa iyo records ifitwe n'umunyarwanda kazi witwa Mukansanga Salima niwe wabaye umukobwa cyangwa umugore mutegarugori wa mbere wasifuye mu mikino ya nyuma nyafrika y'igikombe cy'Afrika agasifura hagati mu kibuga so cyo giye rero byari umwanya mwiza wo kugira ngo noneho Mukansanga abasure abakoresha izo sport bakinane basket ariko nanone abashe kubatinyura ababwire ko buriya iyo focusinze uko byagenda kose wabigeraho kandi biranashoboka ko amateka wayakora kubera ko nawe amateka yarayakoze muri Afrika yose arazwi bagiranye bihe byiza cyane birumvikana reka ahubwo noneho twirukanke tugaruke kuri wa mukobwa waseze umukobwa wasezewe hanyuma byagenze gute uyu mukobwa yarasezeye pe arasezera umwe mu bakobwa yari umwe mu bakobwa 20 binjiye muri bootcamp yari yagize amahirwe yo kwinjiramo hanyuma uwo mukobwa akaba yitwa Nkusirinda akaba yarafite nimero 43 mu irushanwa rya Miss Rwanda akaba yari yarabashije gukomeza mu bakobwa 20 berekeza muri bootcamp hanyuma rero ubuyobozi bwa Miss Rwanda bwaje gutungurwa nuko bwabonye ibaruwa ya Nkusirinda yandikira ubuyobozi bwa Miss Rwanda avuga ko yeguye cyangwa se asotse muri bootcamp kubera impamvu ze bwite n'umuryango ariko nyuma y'ibyo ngibyo hakurikiyeho amagambo menshi atandukanye bamwe bakavuga ngo uwitwa Zaba Miss Core yamuteye umwaku abandi bakavuga ngo birashoboka ko birabizamini by'ubuzima bakorerwa muri bootcamp hari byamufasha none se zabatera umwaku koko zabimamvu bamugarukaho urabyibuka yaramaze iminsi postinga Nkusirinda ari kuzenguruka ku YouTube channel yose avuga uburyo Nkusirinda ari umugore we ari sheri we ariko mu biganiro Nkusirinda yari yakoze mbere yuko yerekeza muri bootcamp yari yahakanye umubano we n'uwo mutipe avuga ko ari inshuti ye isanzwe abantu bakaba bati rero uri amutipe ashobora kuba nyine yaramukasi abandi nanone bakaba bati birabizamini by'ubuzima byamukozeho kubera ko hari amakuru avuga ko uwitwa Nkusirinda kuva mu bwana bwe yarwaraga indwara yarwaraga tifoide nyine n'ubundi muri birabizami babakorera izo check-up zose zibamo abandi nabo bakavuga ngo birashoboka kuba ari ruswa y'igitsina hanyu umuntu yakibaza none se ari ruswa y'igitsina katari we mukobwa nyine wari uri mwirushano ndashaka kuzakora operasiyo yihariye ya Nkusirinda y'icyatumye asohoka muri bootcamp gusa nanone nta n'igikuba cyacitse kubera ko si ubwa mbere umuntu agira amahirwe yo kwinjira muri bootcamp akaza kwisohokamo kuko mu mwaka w'2017 hari umukobwa nawe ntibuka izina icyo gihe nawe yasohotse yitwa Jolie yasohotse muri bootcamp ku mpamvu ze bwite so kuva rero mu myaka 12 ishize Miss Rwanda irimo iraba hamaze kuba izo kese inshuro ebyiri iyo mu 2017 ya Jolie n'ingiyi ya Nkusirinda okay. Hanyuma noneho reka twizereka tugere no ku musozo tunarebera nyine ibikorwa n'undi biri kubera hari ya muri bootcamp. Ibikorwa byo urumva ni byinshi kano kanya bose mutima urahagaze bose bategereje umunsi nyirizina wa finale. Kuko urebye hafi ibintu byose barabikoze. Ahubwo noneho kubera ko iminota yagiye ndashaka ko tujya mu tuntu n'utundi. Utuntu n'utunde reka twekeze wa mugani mutuntu n'utunde hari rushanwa rya Miss World urabyibuka umwaka ushize ryari ryatangiye hanyuma uwitwa Ingabire Grace Miss 2021 yari yitabiriye hanyuma ariko ryaje gusubikwa kubera COVID-19 ariko mu rutonde rwasohotse uwitwa Ingabire Grace ntago ari ku rutonde rwasohotse ejo bundi mu cyumweru gishize hanyuma umuntu yakibaza Miss World kweshi uyu munsi Ingabire Grace atari kuri urwo rutonde rw'abakobwa 40 bagomba gusubira kwitabira Miss World tubanze dusubiza amaso inyuma kuri Miss World impamvu ndizera ko nayo yizanye related na Miss Rwanda kubera ko yubaye Miss Rwanda werekeza muri Miss World uyu mwaka yari yasubitswe uwitwa Grace niwe wari uduhagarariye ngira ngo uribuka saga y'ikanzu y'umuhondo abantu bavuga ngo yari yambaye ikanzu ya maternité cyangwa yari yambaye ya kanzu y'umuntu utwite bayita gute marinière ariko iriya kanzu yagarutsweho cyane byo cyane ni kanzu yari yakozwe na motion abantu benshi barayibaninze ku rwego rwo hejuru ariko wibuke ko irushanwa rya Miss World na n'umwaka w'2020 nabwo ryari ryahagaritswe rihagarikwa
hanyuma nyuma y'umwaka umwe rero ryarasubukuwe ariyo 2021 ari naryo uwitwa Miss Ngabire Grace yari yagiyemo icyo gihe hari nabwo yagize ikibazo cya kese y'iri akanzu itaravuzweho rumwe n'abantu ariko nanone mwibuke ko mu duce dutandukanye yaba mu bizamini byanditse mu bizamini byo kuvuga mu bizamini byo kugenda byose yari yabitsinzwe rero irushanwa rya Miss World igihe byari gezemo hagati ibyo bizamini byose byabaye n'iri akanzu ira kanzu yabayeho kuri event yo kwerekana umwenda w'umuco w'igihugu cyane ukumbi yari umwenda w'umuco umwenda ujyanye na culture y'iwanyu oh la la iyo yari iri event iri aka ndibaza impamvu motions aho ngo watamukoreye umushanana muri iyo minsi rero nyuma yaho gatoya abakobwa 17 bose bari abakobwa 17 mu bakobwa bose bari muri Miss World banduye COVID-19 ubwandu bwari buri ku rugero rwo hejuru ubuyobozi bwa Miss World bwafashe umwanzuro wo kuba bahagaritse iryo rushanwa biha iminsi 90 amezi atatu bavuga ko nyuma yaho nyuma yuko bazaba bamaze kubona isuzuma rya virus nshyashya ya Omicron ngira ngo murayizi n'indi n'ubundi bwoko bwihinduranya bwa COVID-19 buzaba buhagaze ubu ngubu rero baragarutse basohoye itangazo rivuga ko irushanwa rikomeje kandi rigiye gukongera rigakomereza muri Puerto Rico kono bo ndiri hagarira niho ryari riri kubera ariko ku rutonde rw'abakobwa noneho basotse bagomba gusubira muri Puerto Rico uyu mukobwa Grace Ntauri hanyuma abantu benshi bakomeje kugaruka kwikanzu nkuko wari ubivuze abenshi bakavuga ati birashoboka kubiri ya kanza ari yitumye Miss Ingabire Grace atabasha gusubira yo ngo yitabire rero ni urushanwa rya Miss World nawe ni kubibona nk'umusesenguzi ko kikanzu niyo yabaye ikibazo cyangwa hari izindi mpamvu zatumye ku rutonde rw'abakobwa 40 Ingabire Grace atagaragaraho ntabwo navuga ko ari iri akanzu ahubwo nshobora wenda ahantu ngiye mbyerekeza ndi kubona ashobora kuba yarabonye n'ubundi uduce dutandukanye twa Miss World yari yarangije kutubonamo amanota mabi ye kugeza no kuri iri akanzu nk'umwenda uhagarariye culture y'iwanyu wenda bo baricaye wenda na Miss Rwanda ubuyobozi bwa Miss Rwanda baravuga ati n'ubundi ntacyo tujya kuramira ntacyo tujya guhatanira nkwibutsa ko nanone aka kanya tuvugana uyu mukobwa ubwo rira rushanwa ryahagarikagwa ryari subitswe we yakomeje ibiruhuko bye akigira muri Amerika urabyibuka ko yize muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari naho yabaye igihe kinini ubu ngubu no kuvuga muri Miss World rero noneho kuva bibi ikamba riracyafitwe n'umukobwa wo muri Jamaica ni ukuvuga ngo ikamba rimaranye imyaka yose arimaranye imyaka yose kuko 2020 ntago byashobotse kubera uburyo byari bimeze nabi cyane uyu mukobwa akaba ari umunya Jamaica akaba yitwa Tony Ansinge akaba rero guhera 2019 ari ufite ikamba rya Miss World kubera ko 2020 COVID-19 ari meze nabi 2021 haje ubwandu bushyashya bwihinduranya bwa COVID-19 ari nabwo bwatumye basubika kuri ubu ngubu basubukuye Miss wacu ntasubiyeyo ubwo ngubwo Miss World turayirase ahubwo noneho Miss World tuyishyire ku ruhande akantu nifuza ko dusorezaho turebe ejo bundi muri weekend kuri finale ya Miss Rwanda nabahe bakobwa bagiye gutakaza amakamba icyo kintu nicyo naringiye kugarukaho uduhinda twagarutse kuri Miss Ingabire Grace ariko abantu benshi ntago bibuka ese ni ibihe bisonga bye nabahe bakonga bari bafite amakamba agiye atandukanye harimo Miss Heritage harimo Miss Congeniality n'abandi bagiye batandukanye Miss Popularity noneho reka twibukiranye abakobwa bari batwaye aya makamba nyine bagiye kuyahereza abandi muri uno mwaka mu biro bizabe ejo bundi kwa gatandatu Reka mbwire ko ikamba ry'umwaka ushize nyine nkuko twabivugaga rifitwe na Ingabire Grace uyu nguyu yaravuye kwiga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hanyuma igisonga cye cya mbere cyitwa Witness Mutoni igisonga cya kabiri igisonga cya mbere ni Witness Mutoni Amanda ahubwo Amanda Kariza ni igisonga cya mbere Witness Mutoni akaba igisonga cya kabiri aba bakobwa bivuga ko buretse kuba baratwaye aya makamba nta kindi kintu bazwe yaba ari kuri Amanda Kariza yaba ari no kuri Witness Mutoni kubera iki abakobwa abenshi bagiye babigaruka bavuga ati abakobwa turabatora bakiyamamaza bakatubwira imishinga yabo tukayishima tukabatora tukabaha amajwi tukabagirira icyizere ariko nyamara bamara gutorwa bamara kubona ikamba imishinga bakayiryamisha kandi yari imishinga ifite inyunga abanyarwanda ibi biterwa n'iki biterwa nyine n'ubushobozi bukeya bw'abana bakobwa
kubera ko capacity hari yabo ni nko gufata imodokari ni nko gufata imodokari sanswe ikorera tone 5 ukayishyiramo tone 10 ko byagenda kose moteri yayiragira ikibazo urabona abana bakobwa ajyariya ari umukobwa w'imyaka 19 ari umukobwa utaragira inshingano so bikaza kurangira nyuma y'ibyumweru bingavuye muri bootcamp agahita yiretruva afite inshingano zo ku rwego rw'igihugu icyo gihe rero iyo hatabayeho ubutore uko byagenda kose urasigara ahubwo noneho iki kintu ngewe nakubwira ngo abakobwa bazambara ikamba muri weekend bihangane bazagikosore umwaka utaha tuzabone abamisi bakora umuntu yakwibaza ngahubwo ninde mukobwa uzambara ikamba muri bano bakobwa bose 19 bari muri bootcamp tunasoza twimanukira mu bakobwa 19 harimo abakobwa bagiye bavugwa cyane twavuga witwa Muheto Divine wavuzwe cyane hariya mu burengerazuba hari witwa Kelia Ruzindana nawe akomeje kuvugwa cyane kubera ukuntu nyine yujije ikizami cya leta akaba ari imbere mu matora n'abandi bakobwa bagiye batandukanye ejo bundi berekanye impano zabo by the way ntago twasoza tutavuze kuri talent show abakobwa bari garagaje witwa Kayumba Darina kabisa yararirimbye biracika rarapa iza kugaruka no witwa Mr. Ravuga ati nange nakabaye narakoze biri abintu ubwo natwaraga ikamba mwaka 2016 ndababaye kubona ntararapye nange uwo ni Miss Mutesi Jean hanyuma nibagirwe ko nanone hagaragayemo umukobwa ukina karate Umukobwa ukina karate harimo abakobwa bakora ubukorikori bakora imitako harimo bakora painting n'ibindi bigiye bitandukanye abakobwa bafite impano harimo urimo umukobwa ukina karate we yanaboneye umwanya wo kubasobanurira karate icyari cyo abwira ko karate iciye mu bice bibiri igice cya mbere ari kumiti cyangwa se ari komba igice cya kabiri noneho kikaba demonstration harimo n'umukobwa wo mu designer by the way ari nabwo nyine iyo demonstration bayita kata ari nabwo yakoze izokata anavuga ko ari nazo yarasanzwe yerekana mu marushanwa atandukanye abakobwa baje kumukomera amashyi cyane afite na ceinture yitwa maro afite ceinture maro avuga ko ikurikirwa na ceinture noir ikiganiro cyiza cyane ragikunze hanyuma umuntu nanone ntiyagenda atagarutse kuri Jeannette Uwimana ku munsi wa talent ko nta talent nigeze mbona Jeannette Uwimana yarabyinnye yabyinnye indi ibimbyino gakondo yes yarabyinnye kabisa byiza cyane yambaye umushanana yaba bitangaje binababaje ko nuri umukobwa munyarwanda kazi utazi gushaya ingo muhungu ukura dakirye football ntago bishoboka ni gake cyane hanyuma reka twigere ku musozo w'ikiganiro cyacu noneho cy'uyu munsi nkuko nakubazaga mu bakobwa nyine bagiye bavugwa twagiye tubabona kugeza ubu ngo bakobwa benshi umuntu amaze kubona ati runaka ziki yashoboye iki hanyuma we nk'umusesenguzi twitegeki kuri finale nabaye bakobwa wabwa ati abakobwa mbaha amahirwe cyane kuri finali rero ngiyewe ntabwo mu byukuri nasiga mbeshya abanyarwanda ngo ndabona kanaka na kanaka iyi finali ni finali ahubwo mbararikiye surprise nyinshi niba ubyibuka n'umwaka ushize habaye surprise nyinshi kubera ko nk'ingabire glass nta muntu wari umuzi abantu batunguwe no kumona yambaye ikamba uyu mwaka nibyo koko dufite inshuti divine Muheto uhagarariye burengerazuba aravugwa cyane bigendeye ku bwiza bwe tukagira uriya Ruzindana wa mbere mu matora ndetse wanapfutse ikizamini cya leta tukagira Uwimana Jeannette uri hara muri bootcamp bwa mbere mu mateka ya Miss Rwanda umukobwa ufite ubumuga bwo kutumva no kutavuga ari muri bootcamp utiyibagiza nabo bose bagiye berekana impano zitandukanye n'izo karate harimo kurapa n'ibindi Abwo none abari bakurikira ikiganiro muri comment ikintu ngiye kubasigira nk'umusesenguzi mumbabarire mutubwire ninde uzaba miss nduze igisonga cya mbere igisonga cya kabiri miss popularity izatwarwa nande babahereza amakamba noneho tuzarebe koko ko ibyo bavuze n'abazayabona bizabihuye ubwo ngubwo tuzagaruka noneho dusesengura finali tunagendeye kuri comment tuzaba twabonye mu kiganiro nitwa umusesenguzi umwe rukumbu kubitira ikinyoma kumbuge kubuye nitwa Senga Bujambo Sco nyita BOS kizo se boss kizo papa mitozo azitumbonye muri special suspendeur pour faire avec son branch nyita mu nkokora mu mavi no mu munaniro aho ngaho niho mvunira bya hatari ni nge right nange nitwa Adelile kancimira abantu bose bakomeje kutwereka urukundo kuri 3D mbibutsa nyaboneka niba utarakora subscribe ukora subscribe kugira ngo ujye uba mu bambere wabona ibiganiro byacu reka tuzasubire kuri finale ya Miss Rwanda turebera hamwe noneho uko finale yagenze n'ibindi bijye bitandukanye ciao